umukobwa mubi reka ntukajye uhigima ngeza kubita inkonje muri urwo ruhara rimwe uzize iki uzize ubusa kabisa urumva kuko amaso aberaho kureba uretse se mon frère icyo nakubwira ikintu kimwe Itangazamakuru ry'u Rwanda hari amazina atazibagirana. Muri ayo mazina harimo Angelbert Mutabaruka benshi bazi nka Angeli Mutabaruka. Ni izina rero rihora mu mitwe y'abakunda ukuri, ubushishozi no gutinyuka kuvuga ibitagenda neza. Si ijwi risanzwe, ni ijwi ryabaye urumuri ku bantu benshi, haba mu biganiro by'ubukungu, politike, imibereho myiza y'abaturage cyangwa uburenganzira bw'abaturage. Angelbert Mutabaruka yinjiye mu itangazamakuru afite intumbero imwe, guhuza ukuri n'icyubahiro. Avuga ibyo abandi bantu batinya ariko atica igihagararo cy'u Rwanda. Yatangiye gukora mu bitangazamakuru bitandukanye ariko yamenyekanye cyane ubwo yakoreraga City Radio, nyuma akaza kuri Radio na TV1 akorana na Kakoza Ngwiriza Charles uzwi nka KNC. Yari umwe mu banyamakuru bashoboye kuvuga ibintu bikomeye mu buryo bworoheje, mu buryo umuturage wo hasi yumvaga ibisobanuro by'ubukungu, imiyoborere cyangwa se imikorere y'inzego z'ubutegetsi nk'aharimo kuganira n'umuturanyi. Yamamaye cyane rero mu kiganiro cyitwa Ubyumvute kuri Radio 1, ikiganiro cyahurizaga hamwe ibitekerezo by'abantu batandukanye, abategetsi n'abaturage n'ubusesenguzi n'abanyamakuru. Icyo kiganiro cyahindutse nk'ishuri aho abantu bavugiraga ibitekerezo byabo nta gucibwa intege. Yagaragazaga ubushishozi, akababaza ibibazo byihariye ariko nyine akabyambika ururimi rutoroshya umwuka. Yari umunyamakuru w'ubwenge n'icyubahiro, utigera avuga ko asebya umuntu ariko agasigira ubutumwa bugaragara. I know, ndabizi ukunda ibyegeranyo, amateka n'inkuru zitangaje kandi zicukumbuye, niyo mpamvu uri hano. Byose uzabyumva kandi neza mu gihe gikwiye. Njye ubusanzwe nitwa The Green, gusa nutankurikira aka kanya amahirwe menshi ntabwo uzongera kunyumva. Aho kora subscribe, fungura inzogera, ubundi tujye tubana kenshi mu biganiro byacu. Ikaze mwese. Mwaka w'ibihumbi 2021 Angelbert yahuye n'impanuka ikomeye ubwo imodoka ye yagonzwe n'ikamyo yari itwaye amabuye. Impanuka yabereye i Remera mu karere ka Gasabo. Imodoka ye rero yarangiritse bikomeye ariko Imana iramurinda imukingira akaboko. Ubwe ntacyo yabaye ariko nyine imodoka yarangiritse bikomeye. Kigiye abantu benshi bashimiye Imana ko ikomeje kumurinda ariko bamufataga nk'umusangiza wo rudasanzwe. Mu mwaka w'ibihumbi 2024 inkuru zakwirakwiye ku mbuga nkoranyambaga zivuga ko yasezereye burundu kuri Radio na TV1. Icyo gihe rero abantu barikanze cyane, bamwe bumva ko ashobora kuba yarirukanwe, abandi bakeka ko yaba yarahungiye hanze y'igihugu, ariko nyine yaje gusobanura ko yari amaze igihe kinini arwaye kuko atigeze asezera ku kazi. Angelbert azwiho kugira imvugo ituje, yitonze, itarimo amarangamutima menshi ariko irimo gusesekara gahoro gahoro. Abantu benshi bamwitaga umwigisha utarigisha kuko nyine iyo yavugaga byasaga naho ari mu ishuri. Rimwe yigeze kuvuga ati, umuntu ntabwo agomba gutinya kuvuga ukuri kuko nyine gutinya kuvuga ukuri ari ukwigira umugaragu w'ikinyoma. Iyi ni imvugo yakunzwe cyane, igahozwa nuko ashyira imbere umuco wo gutinyuka ariko nyine bitabaye ubushotoranyi. Angelbert yakunzwe n'abanyarwanda benshi kubera uburyo atavugaga ibintu nk'umunyamakuru w'umunyabinyoma, ahubwo nyine yabivugaga nk'umuturage w'umunyakuri. Abakunda itangazamakuru bo bakamufata nk'intangarugero. Hari abakobwa byigeze gutangaza ko umugabo utazumva Angelbert Mutabaruka mu gitondo gatazigera abaterera agatima. Abandi bakavuga ko avuga nk'umuyobozi utaragiye kwiyamamaza. Mu kazi ke Angelbert yaritwararikaga cyane kuko nyine ntabwo yasuzuguraga, ntiyashakaga gukomeretsa abantu. Yari umuntu wubaha, uca bugufi ariko nyine wuzuye ibitekerezo byinshi. Nubwo atari umuntu ushyira ubuzima bwe bwite hanze, abantu benshi bamukunda bavuga ko ari umufasha mwiza, utuje, wita ku muryango kandi udatwarwa n'icyubahiro cy'itangazamakuru. Abamuzi neza bavuga ko ari umuntu ukunda gusoma cyane, uganira n'urubyiruko kandi ugira impuhwe. Undi Angelbert Mutabaruka yavukiye mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Gicumbi. Angelbert Mutabaruka ntabwo ari umunyamakuru usanzwe, ni ijwi ry'ubwenge, isoko y'ukuri n'umuyobozi mu itangazamakuru utari yicara mu biro ngatega amatwi gusa, ahubwo wagiye imbere y'abantu ngo abavugire. Yabaye intumwa y'itangazamakuru rirengera rubanda, akaba umuntu wasize isura idasiba mu mateka yarwo mu Rwanda. Angelbert Mutabaruka ni umunyamakuru w'umunyarwanda uzwi cyane mu itangazamakuru ariko kugeza ubu nta makuru yizeho hari
yerekana ko hari inkuru y'urukundo rw'ubuzima bwe bwite. Nta tangazo cyangwa ikiganiro kizwi yigeze atanga ku buzima bwe bwite bw'urukundo. Hari amashusho amwe n'amwe yagiye ashyirwa ku mbuga nkoranyambaga nk'agaragaza mu biganiro by'urwenya n'inkuru z'urukundo, ariko nyine ntibigaragaza neza ko ari inkuru ye bwite cyangwa se niba ari ibiganiro by'uruhererekane rusetsa. Mu gihe nta makuru yizewe ahari ku rukundo rwe, Angeline Mutabaruka azwiho kugira ubuhanga mu itangazamakuru, aho akunda gutanga ibitekerezo byubaka kandi bifite ishingiro. Yagize uruhare mu biganiro bitandukanye, aho yagaragaje ubushishozi n'ubunyamwuga mu gukemura ibibazo byugarije sosiyete. Inkomoko y'ubuhanga bwe n'ubunararibonye bwa Angeline Mutabaruka ni urugendo rurerure rwubatswe mu bintu bitatu by'ingenzi. Icya mbere ni uburezi, icya kabiri ni uburambe mu kazi, icya gatatu ni imyumvire yihariye mu itangazamakuru. Nubwo nyine nta makuru yihariye agaragaza amashuri yize cyangwa se nyine ibindi bintu by'amahugurwa yaba yaritabiriye, bigaragara ko Angeline Mutabaruka afite ubumenyi buhambaye mu bijyanye n'itangazamakuru n'isesengura bituruka ku masomo yize n'ubunararibonye amaze kugira mu kazi. Urugero atunganya ibiganiro, uko ashyiraho insanganyamatsiko zisesenguye n'uburyo abaza ibibazo bifite aho bishingiye, byose bimugaragaza ko afite ubumenyi bushingiye ku masomo n'ubusomyi bwimbitse. Angeline Mutabaruka nanone yanyuze mu bitangazamakuru binyuranye bikaba byaramuhaye uburambe. City Radio, aha ni naho yatangiriye kwamamara cyane akora ibiganiro bihuriza hamwe ibitekerezo bitandukanye mu bwisanzure. Radio na TV1, aha yaje gukorana na Kakoza Nkuriza Charles uzwi cyane nka KNC, aho yazamuye mu ntera rero aba umwe mu banyamakuru bakunzwe mu gihugu hose. Yamenyekanye cyane mu biganiro nka Ubyumvute n'ibiganiro by'imisanzu y'abaturage, amakuru asesengura ku bukungu n'imibereho y'abaturage. Iyi myaka yose yamuhaye uburambe bwo kumenya uko abantu bamutekereza, ibyo bakeneye kumva, ndetse yewe n'ikitangazamakuru bifite nk'inshingano mu kubahindurira ubuzima. Angeline Mutabaruka afite imyitwarire y'umunyamakuru w'inararibonye, avuga amagambo atuje ariko nyine arimo ingufu z'ukuri, ashyira imbere ubwubahane nubwo abavuga ku ngingo zikomeye. Ntashaka kumenyekana kubera ibintu by'ubwirasi, ahubwo akomeza kwicisha bugufi. Ubuhanga bwe buva ku miterere y'uko yumva itangazamakuru, si urubuga rwo gushimisha abantu gusa, ni ijwi ribafasha gutekereza no kumva ukuri. Abantu bamuzi cyane bemeza ko ari umuntu ukunda gusoma cyane, wiga amasomo mashya buri gihe, akabaza amateka, ubukungu, amategeko n'imibereho y'abaturage. Ibi rero bituma asobanukirwa neza ibibazo by'igihugu mu buryo butuma avuga nk'umunyapolitike utavuga nka politike, ahubwo avuga nk'umuturage w'inararibonye. Imwe rero mu mpano zikomeye afite ni ugutega amatwi neza, akumva buri wese, yaba umuyobozi cyangwa umuturage usanzwe. Ibi bimufasha gutanga igisubizo gihuza n'ibitekerezo byose, ntabe umuhuza gusa, ahubwo akaba umwimakaza w'ukuri. Ubuhanga n'ubunararibonye bwa Angeline Mutabaruka bushingiye ku kwicisha bugufi, kumva inshingano z'itangazamakuru no gukunda ukuri. Ni icyitegererezo cy'umunyamakuru uzamura ireme ry'itangazamakuru ritanga ibisubizo, aho kuba iryo gukurura ibyaduka. Nibyo hari igihe Angeline Mutabaruka na KNC Kakoza Nkuriza Charles nyine bagaragaye nk'abantu bafitanye umubano utari usanzwe, wagiye ugaragaramo kutavuga rumwe cyane cyane ku micungire y'akazi, ariko kandi bose bagakomeza gukorana igihe kirekire. Ibi byatumye benshi bavuga ko bakundaga gushwana ariko nyine ntibatane. Urujijo rwatumaga abakunzi babo bakomeza kubakurikirana. Angeline Mutabaruka yakoranye igihe kinini na KNC ari kuri Radio na TV1, ibitangazamakuru KNC ubwe yishingiye. Bombi rero bafite imirongo y'imitekerereze itandukanye. Angeline akunze gushyira imbere ubushishozi, impaka zumvikana n'ubwisanzure. KNC akagaragara nk'umuyobozi wifuza ko ibintu bikorwa mu buryo bwe kandi bwihuse. Ku gutandukana mu mico n'imyifatire kwagiye gutuma bagira impaka zikomeye zitari iz'amagambo gusa, ahubwo zikagira ku rwego rwo kutumvikana mu buryo bugaragara. Mu mwaka w'ibihumbi 2023 na 2024 hari ibihuha byinshi byacicikanaga kuri internet bivuga ko Angeline yirukanwe cyangwa se yahisemo kugenda bitewe n'uko atemeranyaga na KNC ku micungire y'ibiganiro. Hari n'igihe yakoreshejwe nabi mu itangazamakuru, cyane cyane kuri YouTube, bavuga ko yahunze umuvuduko wa KNC cyangwa yarirukanwe ku ngufu. Nyuma yaho Angeline yaje gutangaza ko yararwaye igihe kirekire, ko atigeze asezera cyangwa se ngo yirukanwe, ahubwo yari mu kiruhuko cy'ubuzima. Ibi bikerekana ko imvururu zakorwaga n'abanyamakuru batizewe zari zarabaye ibintu byo kubyaza inkuru gusa. Nubwo bamwe bavuga ko gushwana kwa KNC na Angeline byari bikabije, ababakurikira cyane bavuga ko gushwana kwabo kwari gufite akamaro, byajyaga bituruka ku bitekerezo batumvikanyeho, ariko nyine ntibibaviremo inzangano. KNC ubwe yigeze kuvuga ko nubwo batavuga rumwe, Angeline ari umuntu w'ingenzi kandi ko akunda abakozi batinyuka kumwereka uko ibintu
ibintu biteye. Ibi byagaragazaga ko nubwo bapfa ibintu bimwe na bimwe bubahana ku rwego rwo hejuru. Angel Mutabaruka na Kenisi ni abantu babiri bafite imyumvire ikomeye kandi itandukanye, ariko bakaba barakoranye igihe kinini kubera ubushishozi bwabo n'ubunararibonye n'ubwubahane ku kazi. Gushwana kwabo rero sinzika, ahubwo ni ingingo ishingiye ku mitekerereze ikomeye kandi ifite intego. Kandi nyine nk'uko bisanzwe mu buzima bw'akazi, aho hari ibitekerezo bikomeye ntihabura ubushyamirane, ariko aho habonetse ubwenge bw'impande zombi hashobora kuvamo impinduka zikomeye. Uzi ko ntari mbizi iyo nyinyura ifite cyangwa ndayifite cyangwa nuko utakundaga guseka? ntabwo nyaseka n'ubundi nze mbaseka. Siko ntari nzi ko ufite inyinya wanjye. Tuzifite twebwe. Ibyo bihinduye ikiganiro rero ubwo tugakomeze ku nyinya none ikiganiro tubireka. Ruriho ako kara. Twari tugiye kwigira ku nyinya ikiganiro tukakireka. Ushatse mu nyinya? Ibyo nabyo byari bibumvise. Angel Mutabaruka nubwo azwi cyane mu bibanire idasanzwe na Kenisi Kakoza Nkoreza Charles, ubu bongera kugaragara nk'abakorana neza cyane kandi barimo gusubiza ibintu ku murongo mu buryo bw'umwuga. Angel Mutabaruka yagarutse mu biganiro bikomeye by'itangazamakuru cyane aho Kenisi akorera nka nyiri ikigo. Bagaragara mu biganiro nka Ubyumvute, ikiganiro gishingiye ku mibanire y'abantu, ubukungu n'imitekerereze n'iterambere. Ubu rero ni kimwe mu biganiro birimo Angel Berry hamwe na Kenisi cyangwa se abitwa ba Kenisi mu buryo bw'uruhande rw'ubuyobozi. Max TV. Ubu rero Angel Berry akaba akorera iki kinyamakuru Max TV, imwe muri televiziyo nshya yo kuri YouTube itanga ibiganiro bifite isura nshya byuzuyemo ibitekerezo byimbitse n'umuco n'amarangamutima by'ukuri. Kuba rero akora kuri Max TV bisobanura ko yagumye mu cyerekezo cy'itangazamakuru rifite ireme, kandi ko yahawe urubuga rw'ubwisanzure bwo gukora no kuvuga ibitekerezo bye atikandagira. Uyu mubano mushya n'umwanya ahawe kuri Max TV no kuri Radio na TV1 byemeza ko Kenisi na Angel Berry bongeye gukorana neza mu buryo bw'ubwubahane ndetse yewe n'ubushake bwo kuzuza ibyicaro bitandukanye. Nubwo bashobora gutandukana mu bitekerezo, bubakiye ku buhanga n'ubwubahane, bigatuma ibiganiro byabo bikundwa n'abantu benshi. Angel Berry ari mu bantu bake babasha guhangana n'ibitekerezo bya Kenisi mu buryo bwubaka. Ibyo bikaba ari ingenzi cyane muri sosiyete ibonye abantu batinyuka ukuri. Angel Berry Mutabaruka na Kenisi bahuriye ku ntego zikomeye nko gukorera rubanda, gutanga ikiganiro cyubaka, gushimangira ukuri n'ibindi. Gukora itangazamakuru ritagendera ku marangamutima gusa, ahubwo rishingiye ku gusesengura ibitagenda. Nubwo bashobora kutumvikana ku ngingo zimwe na zimwe, ni abantu b'inararibonye batandukanye ariko nyine buzuzanya. Umwe afasha gukomera ku mucyo ariwe Angel Mutabaruka, undi akagira igitekerezo kirekire mu gukurura abantu ariwe Kenisi. Angel Berry Mutabaruka na Kenisi ni nk'amabuye abiri y'agaciro, rimwe rikakaye irindi rikaba rifite ubukana, ariko iyo yashyizwe hamwe bivamo ikintu cy'agaciro kinini cyane mu itangazamakuru nyarwanda. Bakoranye neza muri Max TV no kuri Radio na TV1, bashimangira ko badahuza atari inzigo, ahubwo nyine ari amahirwe yo gutanga ibitekerezo byinshi bifasha abanyarwanda. Nuko nsoje rero wiyumviye byinshi utaruzi kandi byari ngombwa kubimenya. Ngaho kora subscribe, ufungure n'inzogera, ubundi tujye tubana kenshi mu biganiro byose bicukumbuye binyura kuri Kigali Post. Reka nshimire wowe tubana buri munsi mu biganiro byacu. Ibitekerezo byawe byose ubishyiraho hasi mu mwanya w'icyubahiro muri comment. Naho njye ubundi mu busanzwe nitwa The Green. Ibyiza byinshi byo mbifuriza.